Ndagira nkubwire, inshuti yanjye, imbere yawe haracyahari. Ubaha Imana uyu munsi, ntubona inyungu zo kubaha Imana. Yego, ntabyo ubona, ubuzima buragoye, yenda uvuka mu muryango ugoye, uribaza ngo nubahira Imana iki? Ndagira nkubwire ngo imbere haracyahari. Kubaha Imana ntabwo bijya bitureka gusa. Igihe kizagera, nibinyura mu mubabaro uzakomeze wubaha Imana, nibinyura mu mugayo uzakomeze wubaha Imana, ukomeze ugire focus kuri yo, uyitumbire amaso. Nshuti yanjye, wowe uracyafite amahirwe. Wibuke, uko wabishaka kose ubusore buzicuzwa, ariko nugira Imana intego, ibyo uzicuza bizaba ari bike. Amen. Iga kubaha Imana, shyira imbere kubaha Imana. Kubaha Imana bigira umusingi. Rega nkubwire, inshuti yanjye, icyo uzaba cyo uzakiba. Ahari uzaba meya, ahari uzaba minisitiri, ahari uzaba generali, ahari uzacuruza aba ari mu uhambaye, ahari uzagenda amahanga, ahari uzaba igihangange. Birashoboka ko ari wowe Ronaldo w'u Rwanda tutazi, birashoboka ko ari wowe Brooks w'u Rwanda tutazi, birashoboka mvuge ngo ikise, birashoboka ko ari wowe uzavumbura umuti wananiranye wa kansa yenda, birashoboka ko ari wowe izina ryawe rizamenyekana kuruta ayandi. Ariko reka nkwinginge, kubaha Imana ntuzabiveho, nibyo bizakugirira umumaro kurenza. Icya kabiri, imyaka yawe ni mike, wirya ubuzima nk'aho burangiye, uracyafite myinshi yo kubaho. Kandi uyu munsi ntacyo uzi, ubyibuke. Si je ne savais, yaba wamenyaga nyabura. Ntacyo uzi, uracyafite kumenya byinshi, uracyafite gushobora kwinshi. Ariko kugira ngo bizagire aho bikugeza, kubaha Imana ubigira intego, kubaha Imana ubigira intego, ubigira intego. Niyo waba urya dodo, ibibahemuza se ni ibiki? Ba sugar daddy babashukisha iki? Ba sugar mummy badushukisha iki? Twe twakoreye amafaranga kera, twebwe amafaranga ni nk'inda ku mutindi, twebwe nta kibazo cy'amahera. Ndeba akakujyana hehe se? Mu ihoteli, nawe ugasara. Erega ujye umubwira ati: "Nanjye ibyo ngibyo nzabyigezaho, ndacyari muto." Yede uzareba bamwe mu babashuka bari inyuma yawe, ubuzima bwari bubi, bambaye inkweto bafite imyaka 20. Ntibakagushuke rero, Imana yabibahaye, nawe izabiguha. Wirya ubuzima bwawe bwose, wirarikira. Ndashaka gutunga imodoka, ufite imyaka 22. Yego, kubera ko Imana yaguhaye uburanga cyangwa yaguhaye ubwiza, nibyo koko byakugezaho ibintu. Ariko reka nkubwire, kubaha Imana bigira intego. Imyaka iracyari myinshi. Reka nkubwire, ubuzima buracyari burebure imbere yawe. Wikwiyanduza, wikwiyanduza, ubuzima buracyari bwinshi, amahirwe Imana iracyayafite imbere yawe. Mu mpere Yesu icyubahiro, tumukomere amashyi menshi.